Ibyo byatumye abantu bose bahungabana, Rugira arumirwa, Ishimwe amarira amushoka mu maso, Mukankusi nawe agwa mu kantu ntiyabasha. Umugabo witwaga Rugira wari uzwiho gukunda umuryango we cyane, akanakunda umugore we Mukankusi. Icyakora Rugira ntiyari azi ko hari ibanga rikomeye umugore we yamuhishe. Umugore yakundaga kumuca inyuma akajya kuryamana n'uwo bahoze bakundana mbere witwaga Murenzi. Nyuma y'imyaka 2 y'ubukwe bwa Mukankusi na Rugira, Mukankusi yaratwise ariko ntiyari azi neza niba inda ari iya Rugira cyangwa ari iya Murenzi. Igihe cyarageze Mukankusi arabyara, abyara umwana w'umukobwa bamwita Ishimwe. Rugira wagiraga umutima mwiza kandi akagira urugwiro, yitaye ku mwana amwitaho nk'umwana we, nta kintu na kimwe amucyurira. Ishimwe yakuranye urukundo rwinshi mu muryango wa Rugira kandi akorana umubano ukomeye n'abavandimwe be. Ishimwe yarakuze aba umukobwa mwiza kandi ukundwa n'abantu bose bamubona. Ariko igihe Ishimwe yari amaze kugira imyaka 20, habaye ikintu kidasanzwe kuri we. Ubwo yari ari kuri Facebook aganira n'inshuti ze bisanzwe, yakiriye message iturutse ku muntu atazi. Iyo message yagiraga iti: "Ni njye papa wawe wa nyawe kandi maze igihe nkushaka narakubuze." Iyo message akimara kuyisoma yagize igihunga gikomeye muri we, agira ubwoba bwo kubibwira ababyeyi be. Nyuma yo kwitekerezaho igihe kinini, yasanze ari ngombwa ko abaza nyina iby'iyo message yakiriye kuri Facebook. Mukankusi yumvishe ikibazo Ishimwe amubaza, umutima urahagarara, agira ubwoba bwinshi maze amusubiza ko atazi ibyo uwo mugabo wamwandikiye message amubwira ko ari papa we. Ariko Ishimwe ntiyigeze abasha kwiyumvisha neza impamvu uwo mugabo yaza yiyita papa we kandi atarigeze amubona cyangwa ngo amumenye kuva na kera. Hashize igihe kinini maze Murenzi yongera kwandikira Mukankusi amubaza niba azi neza papa w'umwana, ariko Mukankusi amusubiza ko umwana atari uwe ahubwo ari uwa Rugira. Gusa ibyo byose byakomezaga gutuma Mukankusi agira ubwoba bwinshi kuko ntiyifuzaga ko umugabo we amenya ko yamucaga inyuma. Ariko n'ubundi amaherezo Rugira yaje kubimenya, gusa kuko yari umugabo wakundaga umuryango we kandi yifuza ko wabaho mu mahoro, yahise yumva ko mu muryango we hagiye kuvuka ikibazo gikomeye. Ikibazo cyaje kuvuka n'ubundi kuko Murenzi yaje gutanga ikirego maze habaho icyitwa paternity court. Paternity court ni urukiko ruburanisha ibibazo byerekeranye n'imibanire iri hagati y'umwana n'umubyeyi, aho hashakishwa ukuri ku masano, cyane cyane umubyeyi w'umwana. Igihe cyarageze Mukankusi, Rugira, Ishimwe n'uwo mugabo witwaga Murenzi bose bajya mu rukiko. Iyo yari inshuro ya mbere Ishimwe yarabonye uwo mugabo yitaga ko ari papa we wa nyawe. Murenzi yari afite icyizere cyo guhishura ukuri ko ari we papa w'umwana, naho Mukankusi we ubwoba bwari bwamubanye bwinshi. Rugira yatekerezaga ukuntu yabanye na Mukankusi imyaka myinshi amukunda, akabona ko ibyo bigiye kuzana kwicuza mu buzima bwe. Nyuma y'amasaha bamaze kuburana mu rukiko, abacamanza banzuye ko hafatwa ibizamini bya DNA test kugira ngo harebwe niba Murenzi ari papa w'umwana cyangwa niba ari Rugira. Nyuma y'igihe hategerejwe ibisubizo bya DNA test, umuryango wa Rugira wari ubayeho mu gahinda n'ubwoba kuko babonaga ko ibisubizo bishobora kuzahindura ubuzima bwabo. Ishimwe by'umwihariko yakomeje kwibaza ku by'ukuri ndetse yumva atashyira amakenga uwo mugabo witaga se, ariko kandi ntiyashaka gutakaza umwe yari afitanye na Rugira. Nyuma y'iminsi mike ibisubizo byaje gusohoka mu rukiko, umutuzo wari wose kuko buri wese yari ategerezanyije amatsiko. Nuko umucamanza aricara maze arababwira ati: "Ibisubizo byerekanye ko Murenzi ari papa w'umwana." Ibyo byatumye abantu bose bahungabana, Rugira arumirwa, Ishimwe amarira amushoka mu maso, Mukankusi nawe agwa mu kantu ntiyabasha kwihangana. Ishimwe yahise arira cyane maze arahindukira areba Rugira wari waramubera umubyeyi kuva akiri muto. Yaramwegereye amufata ikiganza maze aramubwira ati: "Ibi byose ntibyoroshye kubyakira, gusa sinigeze mbona umubyeyi mwiza nkawe mu buzima bwanjye." Rugira n'amarira menshi y'ishavu yafashe umukobwa we Ishimwe maze aramubwira ati: "Ndagukunda kandi nzakomeza gukunda nk'umwana wanjye, ntacyo uzambura." Mukankusi wari ubayeho mu gahinda k'ibanga ryamuboshye yaboneyeho umwanya wo gusaba imbabazi abikuye ku mutima, maze ashimangira ko yicuza kuba yaraciye umugabo we. Kandi Rugira nubwo yarababaye yafashe umwanzuro wo gukomeza kubana na Mukankusi mu mahoro. Ku musozo w'iyi nkuru, Ishimwe yahisemo gukomeza kubana na Rugira nk'umubyeyi we bwite, naho Murenzi nubwo yari amenye ko ari se wa Ishimwe, byamusigiye icyuho cy'uko imyaka yose yakabaye yarayimaranye n'umukobwa we.